Imana rero tuboneramo umugisha, tuboneramo ibyiza byinshi. Imana itangamo abasore beza, itangamo abakobwa beza. Twagize amateraniro meza uyu munsi, tugiye gusoza. Turagira ngo tuze gusubira mu macumbi yacu. Perezi, njyewe mfite ikibazo. Njyewe mfite ikibazo. Uhora utubwira ngo Imana itangamo abakobwa beza, wowe nawe nkaba mbona ubwanwa buruta umusatsi, wowe uzajya. Ariko Imana yo mu ijuru ari isezerano yaduhaye. Murakoze. Ngendeye ku kibazo uyu mugabo atanze, koko mu nzu y'Imana abakobwa beza barahari, kandi nawe ndabizi ari uw'Imana iri kugupangira rwose, nawe bigire ikibazo, kandi murakoze. Rwose. Ubwo muraza kutubwira muri iyi minsi. Nzababwira, tugiye gutaha. Imana yo mu ijuru niducyuriza ubukwe tuzabatumira. Ariko rero icyo ni mwavukiye rimwe cyarapfuye. Mure mwese muzashaka. Man, ibi turabirambiwe. Ariko wabonye muri korali yacu uriya wigize ngo ni Perezi, ngo ni Perezida da. Niba ari uw'akagari, ubona ukuntu gishaje. Kandi njyewe nikundira kuvumba. None nategereje kuvumba ayo ndabizi. Ubona narumvaga wajya sinzi ukuntu. Njyewe rero ntiyari kwigisha. Njyewe ntiyari kwigisha. Wagira ngo bazakibaga kuri Noheli. Amateraniro yagenze neza uyu munsi. Hari harimo ijambo ryiza, ariko abakobwa tuzababona nubwo nabonye byari byazamuye impaka ndende muri korali. Ariko mane biriya byo ntabwo tuzakemura. None se ubona ubundi ubona She what? Perezi, karibu. Yesu ashimwe. Twari turi kuganira buriya ku by'iriya ndirimbo, ya ndirimbo twumvisha ifite ubutumwa. Twafashije. Harimo ijambo. Ariko rero kuri ya ngingo ni ukugira ukagira icyo utubwira. Mwe gushaka umugore se? Nzamushaka muhumure, nzabatumira. Udashaje wagize vuba ariko uri kubona wagize vuba. Perezida ni ku murongo. Rata ni ku murongo. Muhumure. Muze kwa perezida. Haye mite mi ba mi. Kurepeta ni ryari? Kurepeta ni kuwa gatatu. Kuwa gatatu. Ariko se perezida, mperutse kumva amakuru koko ngutinya abakobwa. Yesu! Umukobwa njya ntinya. Ariko se watinya umukobwa uri kumwe n'Imana wewe? Uwiteka yabangabije. Nta n'umwe ntinya. Siwumva. Nta n'umwe. Uwo rero uwo nizera ko rero ukora umuti bose nzabatera. Cyaha sawa. Ngaho rero urabeho. Murabeho ubwo naho uwo munsi. Uyu munsi nugera nta kibazo. Yego perezida. Ubwo uzambwira inkuru nziza. Oya muhumure. Urugendo arakora umuti. Aha buriya ngo abakobwa arabaha. Akunda Imana byahatari. Ngiye kugenda mbwire ko neretswe ko ari umugabo wanjye, noneho ko yubaha Imana ari buze kubyemera. Mawe umaye agatekerezo, yewe Yesu umaye agatekerezo. Umva ntabwo se birandaye ko umva ngiye kugenda mwemeze ndi mu mwuka, ndamusuhuza Gikristo. Mana Yesu. Abantu bakabasha Perezi yewe muraho. Mana ishimwe, yari yabimbwiye ko turi buhure. Yesu ashimwe. Uyu mukobwa amakuru ni meza Perezi. Uyu munsi wafashijwe ariko. Umva nafashijwe cyane, Imana yari yabivuze, yari yanabimbwiye ko turi buhure maze. Ni byiza. Yesu amakuru se Perezi. Ubu mwe mwasigaye mu materaniro hari utuntu muri gutunganya. Twari mu matangazo ariko nta kibazo turayasoje. Aho Imana ishimwe. Ubu rero nyine nashakaga kukubwira ubutumwa bwawe. Imana yakunyeretse nijoro, hari benshi nanze ariko Imana yambwiye ko ari wowe wanjye, wowe ubuzima bwanjye. Kuwikanze se Perezi, wumvira ijwi ry'Imana. Imana yakunyeretse? Yakunyeretse rwose. Maze ni nayo mpamvu mbonye duhuye avuga ati koko ibintu Imana imbwiye nibyo. Mu izina rya Yesu. Oya perezida. Imana yo mu ijuru. Nibyo nibyo. Mukobwa tuza nkubwire. Imana yo mu ijuru yambwiye ko izampitiramo umukobwa. Ubwo ni njyewe yaguhitiyemo kuko nanjye yabimbwiye nimugoroba. Mukobwa mwiza, ntabwo ibyo bintu nigeze mbibona mu iyerekwa. Cyakora ugenda usenga amasengesho y'iminsi 40. Rwose perezida 30 nirangiza Imana izaba yaguhaye igisubizo icyarimwe. Perezida waba uri mu ngora noze ubu ngubu iminsi 30 nayirangiza kuko perezida umvira ijwi ry'Imana kuko ntabwo ari wowe Imana ikoresha gusa natwe uradukoresha perezida. Oya ugenda usenge maze izana tugutwaze n'akabayibo ubu warushye rwose perezida. Naho ubundi Imana rwose Imana niyo yabivuze. Oya kuntwaza urantwaza ariko ibyo byo tuzabishakira umwanya. Imana yabivuze. Ibyo ntacyo Imana yabimbwiyeho ntacyo. Imana rwose yabivuze. Oya mu izina rya Yesu. Nari turakomeza gusenga kumva icyo Imana iri bwongera kunsubiza gusa ndongera nsenga iri joro Imana irongera ibiduhishurira. Ariko n'ubundi yari yabimbwiye rwose. Sinkwakaniye ariko umanza usenge nanjye nsenge ubwo izareba n'undi binyuzamo niba ari byo koko. Perezida yabimbwiye nese kuki uri kurindira ko abandi babivuga kandi nanjye yabimbwiye yabinyujije muri njyewe. Oya perezida rwose. Oya Imana yo mu ijuru. Maze no kuba duhuye gutya n'Imana ibimbwiye. Oya ntabwo mpamanya n'Imana ntabwo ari uko yambwiye. Nzabona umukobwa. Perezida rwose nanjye Imana yabimbwiye. Ahubwo zana turatandukanye nta kibazo gusa nyine ibyo mubwiye nibyo kandi ubitekerezeho ndaguhamagara. Ndabitekereza. Sawa sawa.